Uhagarike uko wishakiye. Irebe imwe apu nanjye nari nkuhagaritse ndebe najyana n'ubundi uri igikecuru wawe, ukuntu iyo sura yakambaraye wagira ngo wirirwa wiyahuza ibishahuro. Reba n'ubu nta munsi badapositinga, buri munsi ni uguhora bahindura amafoto. Noneho tuzi ni ibiki bapositinze. We umva. Ni uburinde umpamagara uko ushaka. Batuvugane nyine. Ntabwo ntabwo ndi buzuze. Mani wajya reka kugira uwatanze imana. Uraza cyangwa nuko? Niba ushaka nkangamubiri none se umeze ute? Mani kutavuga mani? Ese ko uri kundeba nkaho utanyitayeho, uri kubona atari umuntu? Ibyo mbwira buri kimwe by'amagambo, uva mu magambo. Ibintu nkubwira se none se ugiye he? Kora Wese inama ushinzwe mwiza. ushinzwe kumenya aho abantu bava n'aho bajya. Ko wambwira nkanaguherekeza mwana hose, kuba ugiye ahantu nanjye nahamenya, ariko ntari. Ako ibiguruka byose, ibiti, ibinyoni byose birambagarika. So mbonye meno mamwa. Usibye niba muri n'inyoni, none si ubwo abazima bapfuye abasimbura kubona njye nawe turi kuri level yo kujya wahamagarika uko wishakiye. Irebe imwe apu nanjye nari nkuhagaritse ndebe najyana n'ubundi uri igikecuru wawe, ukuntu iyo sura yakambaraye wagira ngo wirirwa wiyahuza ibishahuro. Ngiye kongera muri na rwa rusaza rwanzengereje, noneho uyu munsi rurambuye. Yemuko, hagarara aho ngaho, uri kujya he? Amakuru? Kumbaza icyo wagisaza. Ndi kukubaza iki? Uri kubona ndekirwa ku buryo nakubaza ubusa? Mbese uri kumbaza iki nyine? Cyagiye ubwo twarahuyusha mu nshinga ho muri babiri, ubuzi ngo wanshobora. Umva muzehe, noneho ntunyinishe, cyagihe wabonye nitonze. Witonze? Ubu se ubwo uritonze? Ubundi urusaza nkawe ubaza icyo abakobwa wajya ujya mu bakecuru umungana. Akumeze neza. Muzehe nawe si ibyo birakureba. Ya. Muzehe, ntunyinishe, umva muzehe, tansiyo. Enye uko no mu buriri wawe umeze neza, yo Gusa ndebera. Birakureba wamenya. Ndebera sha. Umusaza noneho ra. None se uri kujya he? Ushinzwe so kumenya aho ngiye. Erega ntanagutegera. Kabiri kangahe se unegera? Ubu ngubu nagutegera nubwo nasanzwe ngutegera. Mwiyambu rero ndagera n'amaguru ahe. Aya. Meshere wanjye meze ute? Ndebera ikintu nacyo, wowe uri kujya he? Aka aba basaza b'iki gihe mwabaye iki? Reba uru rusaza. Uyu mukobwa se uramuzi? Uyu mukobwa? Ntawuzi. Kugira urabyemere ni sheri wanjye, wowe uraza uvuga ngo nawe nzi. Ubu se urabivuga ushingiye kuki? Ziba agashirira amenyo. Uyu mukobwa. Wowe se njya gutukura umunwa wa gicucu we, uri kubona uyu mukobwa muhuje? Dore uko kireba. Uri kubona muhuje? Dore uko mwifatanyije, nta nubwo nabashobora. Ahe, Cyanda. imbere, Katunigendere. Ziba. Cyanda wa Dore musaza uko we. kirashe wagira ngo genda kimanuraga ugende. imvura. Zibaho wagira ati ni igisuderi. Ariko abasore bajyaga neza. Yego, sawa. Amakuru? Amakuru ni meza, umeze neza se nawe? Amahari. Yego, noneho mw'uyu muhanda nta gisaza muhera. Sawa musaza, ntabwo ntakibona nyine. Kanyweye sitori rero, ejo bundi nari ndi kugenda turongera turahura, runesha umutwe ruranzengereza, ndavuga atego iki gisaza noneho bakinereye. Ako shami, iyi mihanda barayiroza abantu, nanjye mperutse kuba ndi kwigendera nkubitana n'uruhungu, nimba rurwahe nabwo nanjye ruranzonga banzengereza, numva ngendo gusa. None se ubu tuzabigenza ute? Ariko ngewe ruriya rusaza bituma imigambi y'uko naza twazahora noneho nkarukubita. Ako muganire kagira gisaza tuzagikubita, kuko buri munsi icyo gihuye n'igitsina gore cyose gishaka kukimenyera, kigize ikintu cya danger nyine, ubona ko kizi ubwenge kurusha abandi. Reka rero tuzahure nacyo. Nikitangira kuzana bwa bugambo bwacu nyine budashinga, tugikurura ari amafi, tumaze tukemeze. Gusa tuzagitegera ahantu hadakunda kuba hari abantu, kuko bamenye ko aritwe duhakubise kiriya gisaza, byatugwa nabi. Utagikubise mwa ntabwo cyamenya Mani, agaciro. Ubwo nyine niduhura nyine, weho reka dupange umunsi tuzagitege, niduhura nyine tuzakemeze, wenda kizatu Baradusha, njyewe iyo mipangu nyirimo pe. Umva rero, dore gikunda gucamo imihanda, reka tugitege turebe ko kirahanyura, kuko ntabwo bwakwira kitanyuze mu Ibyo muhanda. kwa karanga Tumaze ntabwo tugitege turebe ko tuzakubona. kiri. Ndakita noneho ubu, noneho turihisha hewe, twishe hariya se, aha kuri iki gihuru mu rubingo, ubu tugitegerere he cya gisaza? Mari, dore na ya mbwa yahoze inyiyemera aho ugiye duhurira mu muhanda, ya yindi nakubwiye, dore niriye. Wanshinzwe, uratinyuka ukita sheri wanjye ngo ni imbwa? Ubu se umuntu umeze kuriya murakundana ukumva nta soni ufite? Iriya mbwa Udakundana se ubona atari umuntu? Ntabwo ari imbwa wese. Hey! No gutinyuka Ngaho kwita mama shenge, sheri wanjye fatisha ngo ni neza. imbwa. Atasiyo. Uriya ngaho umuhigo mwiza mukuru uriya. Uriya nyine. Utamenya isura ye. Igira aho ugarukira muko utarengera. Ngaho mama shenge, namuvuyeho ngaho. Umuhigo mwiza. Ah, ndi kubona ari shiri. Yes, shiri. Umeze neza? Wari umeze neza? Meze neza. Meze bite muko? None None wamusuje neza utamurebanitse se? None se ko ndi kubona mwanezerewe mugiye? Mbona mumeze neza kabisa. Iyi hepfo se? Yose mugiye kuzanayo uduki? Hari ibintu hari gahunda turimo. Seri, uyu ni we sheri wawe cyangwa urimo? Uyu ni we Urajya. fiyanse wanjye. Uyu ni we sheri wanjye. Uyu nyine rwose Sura abaye se wowe, iyo sura imeze ute? Uko Uzi ko wagira ngo ukora mu kinombe cya kindi gitundagaraza. Ntabwo mujyanye pinda. Nakubwira ati ugira aho ugarukira. Sheri, uyu Iki mukobwa kiraro cyo mu ntazakubeshye. Gihana kirimo kinagurana Uyu nguyu abana ndamuzi. Kirara. Uyu nguyu ni uwo Kirara ni gutandukanya bene abantu wanyu. bose. Ejo bundi aherutse gutandukanya na wa muhungu bita Eric na wa mukobwa bari bikundaniye sha, bagiye gukora ubukwe. None rero byanda uwo wa gikobwa. Sheri, mwihorere. Umva. Nyine kadukomeze aho twari tugiye. Sawa, turi kumwe, ariko uwo mukobwa mugendana gusa umwiceho pe, umwiceho. Ntabwo uwo mukobwa ntabwo ari.